ngenda nzi na raporo hano nayitangaga. Uretse kwitinza ubundi zino raporo kugira ngo ziranagoye ntabwo zazigoye nuko abantu bakunda gukora ibintu ku munsi wanjye. Mukanda uteye ibiryo yarabibonye byo ndabona ari sawa. Kamana nawe yarabibonye. Kwa Kamari umuryango wabo nawe warabibonye. Ndabona ari byose ndabona ari sawa n'abantu 100 bari guhabwa ibiryo. Ndabona bose barabibonye ntacyo. Reka mbishyire muri raporo neza. Mama, uyu muriro wakwica burundu ugapfa. Reka. Ahubwo uyu mwana washaka. Ashobora kumara iki mu rugo rwawe? Ngo mwatanze mubwira ngo n'umwe skoro papa. Kumara iki mu rugo rwawe? Nizo na leta biri Ko Gitifu amubagaye cyagenze. Halo Gitifu. Muraho neza? Mu mudugudu wa Kamakuba twari dufite abantu 100 bagomba guhabwa ibiryo. Bose ndabona twarabibahaye. Ariko raporo ndimo kuyikora nagira ngo nyirangize mete nyiboherereza uno munsi. Oya Giti, mu mudugudu wanjye rwose nta myitwarire mibi mfite. Ntayo rwose, ntayo muri Kamakuba rwose ibintu byose ndabona ni sawa nta kibazo gihari. Nsawa murakoze. gafarambare ko ntazongera ko. Ariko mugabo urukuzakora. Reba kuruba ushobora. Uritsina kugeka umukozi wa. Nyitereta ngese batereta. Sima bakakobwa uzijubaye nzakuriza. Ngo iki? Aho punyisa agakobwa. Ariko muri byo nibiki bawumva ngo bazaga badigita. Badigita nyine. Byose nijyaremba byanga fotuza. Ariko se wa mugabo amahano ujyana utagira kwica abakozi bati kandi nuba natafunze nuba natafunze rwanda yaje gukora iki mu rugo rwawe? Ariko ibyaje gukora byose yaje gukora iki mu rugo byose uyu ni umukozi wa minisante wowe urica umukozi wa leta wajyaje ati byukira ati gimungu ibyukira neza Yanyishe. ibyukira kandi wa mugabo we isoni Vamos, aho gamweza kaya. Mwese kaya kwifatira kazi. Mufite aho muhurira. Naho. Akhase papa ibini bicyundi bawiriwe mu koko. Naye nzizera n'abafilme nirebere. Raporo sibye n'ibiki. Ibyo bifilme se bizakugaburira. Bizangaburira. Ariko papa ubundi urahembwa igihe wakoreye ngo ntibintunze. Niba uhembwa amafaranga uyashyiraye, reba agateleviziyo dufite ngenda n'akarambiwe, shaka flat, ushake n'intebe nziza, ugire salo nziza, umuntu w'umuyobozi.
ariko hagirwa umukobwa wawe uri ishyaka duhanganye. Oya papa ibyo tubireke ishyaka se ko tuba no mu nzu imwe rero umubyeyi wanjye ahubwo mbwira amakuru bimeze bitubundi. Ariko se koko mwana wa ndagira guhangana n'ibyanjye byo mu rugo ngira n'ibyo mu mudugudu dore ejo bundi ibintu byambayeho. Papa byagenze ute? aho se shando urabura kwasa inkwi guteka ibyo biryo abantu birire uri kwibyinishwa ubugoryi aho ngaho nanjye Michael Jackson ubyambariye urabona ndi kubyina. Asundi warambaza iki? Ay enzi ko munzi inkwi nje mu makara na none kirwe kinyambara inkweto ni Michael Jackson wa ubwo baba ari babandi abahanzi b'ibigoryi. Nje nkwambari inkweto zo ndazambaye nyine. Ubu se wowe sha aho waziye umusarani niwe wari metero 2 ubu ntumaze kubesha. Ngire ngo ngihara kwa gafaranga kureba bazizane ngo tuganire ku bibazo by'imibero myiza abaturage. Ngize ngo ndasohoka kagakobwa kaho ngo niteta na yambo y'umukozi wabo. Bahite bamena amazi. Papa ntago tete ibyo bintu yabikora kumena amazi. Shabye yihoberera iby'abayobozi duhura nabyo muri no midugudu tuyobora. Sibansuzuguriye si wabo. Papa urambeshya aho rwose ntago tete yakora ibyo bintu nawe rega ntago woroshye simukira amakenga ubundi wagiye muri abo gukora iki? Umva nako uko kareshya niko ubugambo bwako bungana. Tell them bitches that I'm ready, already. I don't fuck with my daddy, he'll put us in that fella. Need nigga be jelly, real jelly. I don't need no friend, cause I know that I'm stepping. Young nigga gon' rock the party. Got your bitch tryna talk. Manipoza rukeri wala turi atiyangaraga niki ureo ni n'abasasa na fakiri amara oramura nyito wala wiki yo na papi yo shanegezi yo none se music simwadino neza fo gabino gutema umeruka si ukaraga umuzigo mana arayiki kuri wa mgengizaga umuhezazaga mani niki nta n'ubutwegeza nagwa mwana nkaraga umupampe staff niki turi kumanuka niki waki ariko umupampe mugize staff atubwira ngo yabonye umuteja mu kugaruka noneho waraye umupampe twaramubuze ngo bari ku mupampe bushwa turategereje Gomani trop. Bano bahungu wabize cyangwa nizarengeza mani Ariko ndabi akajuga songa kamazi yahiye. Wamba wongewe nge nduha mpaha ngewe shanze na nitekere. Songa nudasongu nako songa rata songa sha. Nyinyisha. Urarinda umbwira ngo ubu bugari ngo musonge kandi ari nanjye wabuzanye. Cyo kuza ngo wahashye imboga da zose zimaze iki zidashinga zitanabyina. Sinkinyuro kigira. Ntunantinyira ko nambaye nka Michael Jackson we. Ndabuteka. Nako teta ndabona wabyutse da wabaho wibwirije. Nabyutse nyine nase suzi ko Karesita ndahari. Uri kunywa iki se mwana wa? N'icyayi cyane nicyo ndi kunywa. Nanjye se ko mfite inyota nsukiye ku mazi yo kunywa. Amazi akunywa none sinzi akanyamuneza wagakwenda kananjye. Ubu nta nubwo unyubaha zabanze mbyine se ubyeme Heti rega ndakuruta
we Shandori bayo hano sha Enda nkubwire ugera hano nkubwira akantu keza yicara ukiga guteka ibintu byose ni ubugome urimo kubita nk'uwica inzoka y'imiri ndakubwiye ngo reba uko nambaye si Michael Jackson wuzuye wowe winda ugende jewe negera izi cyo ni igice ufite imbere si n'umugongo se ni igufa se cyangwa ugize ngo ninda nta igira amagufa bayo wige guteka ubutaha uzongera ubwiye ngo nteke jewe nduha mpaha imyotsi ikanye warebye uko nambaye ariko n'ingofero ni yawe se k'inkweto ari izawe sinzi aho wayibye sawa nureba se nibyo narabuze Ndori mwiza nawe ndamwere fata hano fata bagira gutya bagakaraga ngaho ukaraga gake gake ubwo wagira ngo ni amagufwa ubundi urari mereza hano genda uzari simi genda usunje umwaka pe ubundi abakobwa imani kabiri zabo mani niziye mani urumva ubundi kari wowe urumva naro twaye kuri street muri street za pump ubundi niziye mani kabisa mani gang gereka njye nanaga kuri ibintu ari insazi noneho mfite na sister mani wabyariye ho mu mani noneho ukubyarira ho mufiya mu buriro umwanya mani nanjye mburira umwanya mani mbona kuguma ho mu twese ni ishene ndende kandi nta wakiho mu niki bitamba hubuka mani bitamba mbayo fo urakoze niko se nyamuko wowe na Karisita ejo bundi mwakoreye ibiki mudugudu twamuhaye ibyo yari akwiriye guhabwa umva nawe uko bimera washyanowe mama ibi ni ibiki ukoze ibi ni ibiki ukoze hejuru y'amafuti yawe yose umwana Fab we kabiri yawe ni yihe mani ubundi nyine genge ukuntu ngiye kabyanjye imizima ngiye mu rugo ikofi ni gutya nta kintu nabuze tu ariko nyine ninjiye imihanda murani iki n'umucama ngo nireho ewana anzana imihanda gutyo tuntanze nisanga hano kugasima nyine muri genge ariko nta bindi bintu birenze tu ase wadawe umuhungu we kuza neza gangs ngo munakuzanye street ni iki twe twisanze sima turi abana ubwo uri mu biki n'ubufata siniya yabaye noneho urugendo sha Michael Jackson ari kuvunika banguka Ndori Michael Jackson ari kuvunika we ndajari David Jackson dore ngiyi aha sa icara hano no nkubwira ka icara hasi mwana shaka ndaje boss uko shakira amazi muri douche yego boss yagezemo rwose sawa nibyo nakubazaga boss wakuze n'ibindi boss muri uno mudugudu bari bazi ko warwaye corona byarangiye ngo gafaranga arapfuye kamakuba yose yaraciye ibikuba aha wahora n'iki k'abaganga bakoze akazi iminsi 14 yose bazi ko ndwaye kirwara bita corona iminsi 14 nyine erega baba bagira ngo babikore bitonda ariko nanjye ngiye narabibonaga boss reba nta muriro wari ufite nta nkorora nta bicurane ntaki ngiye nabonaga rwose utarwaye nuko byarabaye ngaho igendera mu kazi kawe yiryamishe tureshe wakarabye kabisa urasa neza kabisa urarya udasenze wanyu murya mudasenze ntago ari biri ngombwa gusenga ngo bike ntari bidusenga uzi ko ubushobora no gutegereza iminota 5 ukabanza ugasenga banza ukuramo nawe ingofero mana y'u Rwanda sigaye nsuzugura dusenga ariko mana tugushimiye ibiryo duhaye tugushimiye yuko ubiduhaye hari ababibuze ubyeze tunganye asendori kuki utajya uhinduka ko ndaba ndi gusengaga zana hano wibeshye wongere ngiye gusenga isengesho ukuntu baryita ryanturambirwe ry'isaha we kabisa mana tugushimiye ibiryo duhaye ubyeze kandi ubitunganye
n'abatabibonye ubibahe ubacira inzira kugira ngo nawe bazabashe kubibona Amena. bahembuke. Umuhinzi wabihinze azahinge yeze, uwamuzaniye imbuto ngo atere nawe azahinge yeze, Ariwe mama. n'uwabyuhiye azahinge yeze, Amena. n'abagiye kubirya bazabyibuhe cyane. amen. Naho ubundi gusenga ni ibintu biri ngombwa simple. Ubu se sibyo ko wavugaga ngo ubugari ngo warabuzanye n'imboga nihahiye nkaba numva witotomba. Ubu se ndamutse noneho ngufashe gutya, ubu se ngaho urya izo mboga zonyine turebe. Sha nanjye ndazijyana. Oya Noneho uburyo wenyine aha twumvikane. Kariko se bijyaga. Naho ubundi bafata iyo ngofero uyinshyire hano ya Michael Jackson ntukanduze hano kabisa. Dore ngaho petisha bagiye ngo nimungire rero. Ndagukunda muri umunawe. Ariko rero waranabyibushye. Dore ariko buriya uri umuntu w'umugabo sha cyane kabisa. Nukuri buriya rwose uzi ko nabundi ni ibintu by'ingenzi. None se ko naho ubundi sha mu cyaro hameze neza kabisa. Sha kabisa rwose. Wabaye nk'inzobe ahantu hose naruzi ko guturuka nabaye n'inzobe. Petit frere w'inzobe rwose cyane. Uri inzobe? Kabisa. Oya ntese ubu. No de dusigaye ushyiraho. Ni za Marike Dube. Dube uramuzi? Dori w'inzobe. Wamenye no guseka da. Dori. Uziko neza uramira nk'umugabo sha. Noneho ntago ubizi. Ejo nimerutse kujya kureba match. Bari bakumbuye ukuntu waryaga turi muri eterino maramuca. Wararyaga. Ariko Ni meza teta. Babo we wari warabuze kweli. Sha ntago ari cyane nkawe. Waje ryari se? Sha teta bakimara gufunga amashuri na isensa. Rwose Ndori niko bimeze. Ndori iki? Ndori wanzaniye amazi. Amazi. Sawa rero kanya kuzana nanjye bwizi ngo kameze ijana. Kenge kize nk'ubwaba kame gusa ntucuko. Kutaje kunsura se? Wagize ngo se sha uriya musaza ngo ni papa banyoroheye ariko muri iyi minsi umva teta nsigaye mfite ikirinye cy'umuviye nsigaye nkuru se wabyumva. Mama puse sha. Sha teta urajya se ngo wacyemera uzi icyo kigabo kireshya gutya ni kigufi mbese. Aha ucyakwakiye cyane hopo. Nako bajya kungana da. Arese na papa? Oya teta ibyo bitaduteranya please. Mvuze ko ngana nka ba papa bacu nyine ni mukuru ndakumenyereye ku buryo ujye uvugamo ndakumenyereye. Ahubwo se nanjye nibagiye kukubwira. Kagira inkuru. Hari ikigabo cyaje mu rugo. Kimaze iminsi kimenyera mu rugo uzi ibintu nagikoreye. Nakimenye hamazi. Umva ariko story nyinshi zo kukubwira. Mena umuntu amazi. Umva mfite story nyinshi zo kukubwira. Sa nago hari uzashaka umwana tuganire. None umwana mbagiye mbabwire numvishe kabizanye ukuntu zitenge numvishe mwe muri no mu mapungi bimwe birenze byata urumva wallahi ngiye nta n'ikintu ngenzo nta nizaga nimwe nzongera kuba confirma mu mwana urumva mwege mwese urumva nta kintu nzongera gukinana wallahi kwaki ya Mungu ngiye gutane kwire na genge mani zishoboye imirimo mani Ndakora mwana mbagiye mbabwire ngiye ni mudahindura giye kabiri nta n'ikindi tuzongera giye gukinana mwana hano usizaga yarimo mwabintu nta n'ikintu nakujya gukinana namwe none muvuze mwe muhindure mapu basuneshe noneho bore zenze imizigo mani mwirone farman ngo wamumenyeho amazi. Nivugiraga hanga ari ibintu birenze gusa nihutaga reka ngende. Ako warishimye. Uzansure nta kibazo. Sawa. Teta koko afata asuzugure papa amusuzugura ngiza abinyigambeho ariko buretse nzamukorera gashya.
Yo kenko yarabi. baranyica noneho babakoboyi we. Yo Fabu, turi yadage man do Iye dage se man. abahungu ni imwe twaye za poro man. Ubwo reka twite tukwira mu man. ndabiciye karago man. Frere Fabu. Umva man, Fabson. Usi umwawe koko ngushyire Bikira Maria Bigensen we ntabiki. Boro zacu ziri he? Boro zacu ziri he? Fabu ariko se Reba ibyumweru bishize. Boro zacu ziri he? Fabu ukuntu byagenze. Nk'ubu se reka nkubaze yewe reka nkubaze nk'ubu ngubu k'Imana itanga imbabazi nke imbabazi ndazigukurira he man. Mbire Fabu man niwe nsuziranye. Wabaye Gabson man. Fabu se Paul nicyo nyine reka ngiye munanyumve none. Dusobanurire. Umva grand frère. Njyewe sibyo nagiye hahandi nakubwiraga ngiye. Akazi naragakoze rwose bananyakira neza. Urikumva ariko nasanze nyine nta mafaranga. Wowe twereka umuzigo amafaranga yavuyemo. Umuzigo cyangwa amafaranga. Hari amafaranga. Zana amafaranga. Ibaza akazi nakuyemo desi. Umva genge. Reka ngiye mukorera agasiyo no musozi. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.